Buriya bwana buba bubashukisha inyange yahurute. Noneho muri mwebwe hagize nk'umuntu ufite nk'akantu k'ubusugi isugimo muri we, noneho yaba ari danger. Ngende nako. Yaba ari danger. Noneho rero dore rero ibintu ukuntu bimeze rero. Yebaba we, dore za ngegera zamaze abanyeshuri. Wababonye, animatrice? Afande, ni aba ngaba, ni aba Ako se ngaba. Nkamwe muri mubi. Abana banjye ni hano. Haburaga kamwe kugira ngo birangire. Kamwe kamwe se kiki? Reka nta n'isoni kiratubwira. Ase afande, waretse. Reba nk'iki ngiki ukuntu kingana cyo gahambirwa cyamaze abana b'igihugu. Ushaka kandi, ushaka kandi. Oya, ntabwo ari mwe nabwiraga. Wajya ugashaka muri Nyabarongo gusa. Reba iki ngiki cyo kiri kwipfunda nk'isekurume yo mu bene. Afande, ubundi nako ngako. Imyaka 25 hano bayiriye, byarangiye. Hano amakuru yari yantwaye n'akazi muri iyi minsi ni kenshi. Vanderejisi we. Ah, ndi afande. Ese murumva amakuru agenda acicikana ngo kiriya kigo cyarahakurikiye kiriya, niba ari ngo Groupe Scolaire Nyange? Kiriya kigo rero. Ngo abanyeshuri baho none basigaye batoroka ikigo, abakobwa babo bakigira mu bahungu, bakanywa inzoga, amatabi. Kiriya kigo maze iminsi nyumvaho, bagikoraho n'igenzura, gusa abanyeshuri babo b'abakobwa ntabwo bashobotse. Ikigomba rero gukorwa, ngiye namaze gufatira umwanzuro kugira ngo iyi sitasiyo yacu batazavuga ngo ntabikora. Ubwo buhungu butera abo banyeshuri inda, ubwo buhungu bujyana abanyeshuri mu mageto, ni ukubuhiga tukabufata bakabufunga, nta kindi. Aka afande, tukiri aho ngaho, n'iyi station yacu irimo amakuru ko hari abantu batugenda runono bakajya kwangiza ubwo bwana. Abanyarwanda se barahari? Barahari, barahari. Bareka. Kesi nayo maze iminsi nyakiriye, navuze ngo nzakutuza ndikuganirize turebe icyakorwa, dufatire hamwe ingamba kugira ngo abanyeshuri bo muri kiriya kigo, dufashije n'umuyobozi wabo, gusubira ku murongo. Iyo gahunda yo niyo. Naho ababa bari muri twebwe bakangiza abo bana, ibihano bo babona biteye ubwoba. Oya, bireke, bikirirwa bijya kure. Abo bo ndabashyira hasi, yaba andusha ubushobozi, yaba ari hasi yanjye, uko yaba ameze kose, kuri iyi case ndamushyira hasi ntitaye ku wo ari we. Uko gahunda zimeze. Kuko iyi case yugarije igihugu, nta nubwo ari kiriya kigo gusa. Cyane cyane yo ku kiriya kigo cyo. Abana b'abangavu barimo baraterwa inda zitateganyijwe mu buryo butumvikana, kandi ntabwo ari byiza. Aba basore tugomba kubafatira ingamba. Niyo gahunda ihari. Ahubwo biba byiza, ndumva muri ino minsi twashaka ukuntu tujya tukajya bakoresha ikiganiro cyimbitse kugira ngo no tuzafatira mu ikosa tuzamuhane twihanukire, kuko amakuru azajya aba ayazi, yarayabumvishe cyangwa yarayabonye. Oya, na directrice wawo nimero ze ndazifite. N'ejo nderambwira ati icyo kibazo tugikurikirane. Naramubwira ati nabo bajye bacunga ba animateur, ba animatrice, ba directrice bose, turebe ukuntu icyo kibazo twagikurikirana, abo bantu bafatwe, nabo amakuru baturusha batubwire, duhere ko dukurikira ayo makuru maze dufate abo bagizi ba nabi bangiza abana b'igihugu. Ye, icyo gitekerezo Gahunda si iyo. Ni inyamibwa, ariko cyane cyane aho dushyira imbaraga muri station yacu, kuko ntaba amakuru arimo ko harimo abantu batari kwigaragaza neza mu baturarwanda n'imiyoborere yabo iri hasi. Reka nkwereke, reka mbe ngiye. Ikibazo ni uko nguko tugomba kugikurikirana, niyo gahunda. Yes, afande. Sawa. Sawa. Sigara ukora akazi urimo, reka nanjye buriya njye gukurikirana akandi kazi kari ruguriye. Yes, afande. Ngiye kubikurikirana, murabeshya nimwe ndi buhereho. Ndajya ku banyeshuri mwese nabashyize hasi, kumbwira ngo uri umuyobozi wanjye, ngomba kugushyira hasi mu gihe ukora ibihabanye n'amategeko. Ni nawo mwanzuro, kandi ngo njye nagiye. Bruno se bimeze bite? Ni ibintu ni wane. Nawe wabyutse kare. Nabonye ko Kare. waje wa. Uzwi igitotsi cyagiye kikamfata, kikanyihererana, kikantigira mu buriri. Mana, uzi icyabiteye ngewe? Eh. Mani, ni haha boromo nyine nijoro umuntu yari yagiye Aho gusagamba nawe mani. ndagaswi kandi nakubonanye n'icyana cya cyana cyari neza ma mani, igikobwa gifite nyashi wooo. Mwana, buriya ntibazadufunga mwana. Cyane tutadufunga. Ariko buriya nimba Imana yarazanyeho ibiremwa nka biriya ikabigabiza abantu, baba bakwiye kugira icyo kubirya. Ariko Mbega mwana ibiryo, shaka. mbega ibiryo, ibiryo twari kumwe nijoro. Ahubwo se mwana, cya gikobwa rero uza agashya namenye, nimba utakoresheje agakingirizo wahiye. Ayiwe! Cya gikobwa ngo cyitwa Meresiyana, gifite sida y'inganda niyo muri Somaliya. Nimba utakoresheje agakingirizo yarangiye. Amahirwe ngira. Yahe? Amahirwe Yaye. ngira ni uko mpora nkoresha agakingirizo. Gutese? Njyewe nta na rimwe nari nasambana ngo nsambaniraho. Asa niyo mahirwe ufite. Umva se nkurushyushye mwana, ntubona cya gikobwa cy'igituku cya danger, cy'amatatouage no mu jisho no harimo, noneho cyankaraza indi nkuru ya danger. Y'iki? Ushobora kwibaza ngo ni iyi. Noneho hari utwana tw'utunyeshuri turi gutoroka ku bigo ahantu, ngo tw'amasugi apfundikiye. Ahubwo utwo ngutwo umuntu yanarongorera. Sibwo pfuye. Si amasugi Umva se se. nkubwire, ahubwo yarampamagaye none niwe umbyukije mu nzu, arambwira ati afite abana bagera kuri Iwanyu nta babiri. muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye? Kubera ngo bari muri chômage no mu bizamini n'ibiki byose, ngo bari gucika, ngo bakaza hanze, urumva ngo ku byo kurya ntabyo bafite. Rero ngo 1000 cyawe cyatanu 2000, ngo kubitana n'icyana cy'isugi kimeze neza Kandi aha gishiri. mu ikofi mfitemo 20,000. Ahubwo si njye mfite mwangaye man, ndebe ka ndebe wenda ibiceri namfitemo hano, ndebe ko nabonamo. Njye mfitemo 20. Ah, nta bya danger, umuntu yanabishyura kuri mobile money. Ahubwo njye yarambwiye ngo tumugereho ku muhanda ahantu ari, aduhereze map neza. Ahubwo tubigire fast. We twagiye, ahubwo witinda tinda mu bintu urimo, ndakugezaho byari. Nta nubwo nirwa nikoza mu nzu. Ah, nta mpamvu man, nta mpamvu yo kwirirwa bikoze mu nzu. Ubundi mbere yo kugira ngo mbanze mbereke map nabashakiraga, ubundi muranzi ubundi? Oya nyine, manza utwibwire kugira tumara turebe wagwana. Si ukimbona ntabwo ugomba no guhita umenya uwo ndiwe. Njye ninjye ndaya ruharwa muri iyi karitsiye. Sha, biraboneka Muri iyi kabisa. karitsiye bose baranzi, nitwa No Stress. Nta guhangayika mba mfite njyewe, urumva na za Uganda hose ndagenda, yaba Dubai hose ndagenda. Njyewe mba mfite ibirinye bya danger mwa Ubundi bintu. niwo tuba twifuza tubwira. Apana bari abana baba bashukisha ziriya yahurute n'ariya mabiswi, ubundi baba muri mu biki? Njyewe mbafitiye ibirinye bya danger. Noneho dore ni uguhagurukira muri 500, noneho ibyo kunywa do biba biri kujejeta bimeze gutya. Tunanywa. Munanywa bakabapesa, Tukanywa inzoga mukajya bakaduha mwiga n'amafaranga. Mukajya mwiga muri munakora. Ubundi ahubwo niwo twari Inote twarabuze. y'umutuku ya 500 niyo makeya abantu banjye niyo bahagurukira. Urarya, uranywa, mbese ibintu byose. Nyuma y'iminsi mikeya dore no gutangira ugenda ugira gutya. Uzanye nyashi n'izi zanjye. Ubwo duhe gahunda ifatika. Hano bari abana baba bashukisha biswi ya Akantu ko kunywa. Ndashaka ko musezera buriya bwana buba bubashukisha inyange yahurute. Noneho muri mwebwe hagize nk'umuntu ufite nk'akantu k'ubusugi sugimo muri we, noneho yaba ari danger noneho. Ngende nako. Yaba ari danger noneho. Rero dore rero ibintu ukuntu bimeze rero: bagukubita 500, nkubitamo 2 5, bagukubita 1 nkubita 2. Ahubwo nabyo twabyemeye. Kubera iki se? None se hari Tugomba akazi kuguha kimwe kadahemba? cya kane. 1/4 kubera iki? Utabyemeye rero. Reka, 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 tugomba kunganya Ntabwo mani. twabyemera. Tugomba kunganya. Ubwo si ubwo ejo Tugomba n'ejo kuguha bundi 1/4. akujyanye na Dubai se kuki kuzi uko wabyibajwe? Njyewe abantu tuzanye man bafite n'indege man. Oya rero. Sawa, reka nigende niba tutazagabana nabi, reka nigende. Oya, manza ugaruke hano twumvikane. We nababonye ko muri Twumvikane. abarezi, nababonye ko muri Twumvikane. abarezi, Twabyemeye. nzakorana Twabyemeye. n'abanyamujyi man. Twabyemeye, ahubwo wowe duhe gahunda ifatika. Okay, n'ubu mwabona bampamagaye man, njye ntabwo tinda kubarwayi n'ubu. Yego, wowe twabyemeye. bampamagaye. Twabyemeye. N'ubu wabona bampamagaye man, ntabwo tinda kuba guhari. N'ubu wabona bampamagaye, ahubwo ndabona banampamagaye, banambuze kuba turi kuganira tudirinda. Ariko nkawe kweri, iyo umuntu aguhamagara inshuro zirenga 40 mufitanye gahunda, uba wumva umeze ute? Nagiye Koko? kubanza kuganiriza aba bana man, mbabarira. Eh, sinari nanatubonye. Abana ngaba nabazanye. Kana kavamo neza. Ngaba ni abana. Cyana Ahubwo giseka. mwegere neza, mwegere. Banze ndebe neza sha nimba gafite Murebe utunyashi. neza, ntabwo nakuhangika, ntabwo nakubeshya. None se gahunda zimeze zite? Amasaha yadukuranye Nyine dore. kandi akanyenyeri ni vuba vuba, ntari Nangahe? birangiza bose se si? Nayo kuri telefone Ntabwo uzi uburyo dusanzwe Kandi dukorana se? akanyenyeri ni kwa kundi. Wewe uzi uburyo dusanzwe dukorana? Birangiza nta. Ariko uyu munsi ndaguha agaciro, sibyo man? Icyana cy'amaso meza nk'ay'inyana. Ah, cyaro Siko giseka cyane. nka machine gun disi we. Tugende man, witwite. Muzabijyane na Dubai ahubwo. Uretse ko mutohereje man. Turakohereza. Mujye mubikora kwa kundi, ntarebe. Bite ko utabwemutse? Wahora n'iki? Dufite ikibazo gikomeye. Muba muranga ngo muri gucunga umutekano, kandi abana barabamaze ku kigo cyacu. Habaye iki? Hano hepfo ku kigo hateye icyorezo. Hari umugore noneho uri kubajyana ngo abajyanye za Dubayi, abajyanye kubagurisha. Bazasimburwa na bande? Mama, uhagaze ahangaha abana babamaze. Kubagurisha? Kubagurisha, akabajyana mu busambanyi. Ubwo ni cya kigo kiri haramutse akabande bamaze iminsi bambwira. Wahora n'iki, mubyeyi? Ni ukuri ngiye ubu ngubu ufite impungenge zikomeye pe. Abana badushizeho. Ubu hari abakobwa babiri batorotse ikigo, ni ababuze burundu. Ntabwo bibaho. Cyanyobera. Nose ubwo ngo bw'abayobozi b'ikigo muzi? Tumaze iki se? Urumva ntako ntagira, ngiye mbaha inama buri munsi, buri munsi, buri wa gatanu dukora inama y'abanyeshuri b'abakobwa, cyane cyane abakobwa, ariko byanze pe. None se ni wowe muri icyo kigo wenyine w'umuyobozi ku buryo? Ntabwo ari njye njyenyine, ariko ni njyewe impungenge zafashe, kubera ko urumva ni abakobwa, kandi nijye ushinzwe abakobwa, ndi animatrice. OK, ikibazo cyawe ndacyumva, cyanakomeye. Gusa ikintu nagufasha ubu ngubu, reka afande tubukorere ubuvugizi, turebe ko n'abo bana twabagaruza bikiri mu mayira. Ni ukuri mwamukoze, mwaba mukoze Ndumva ibyo cyane. bintu birenze ukwemera. Kuko binteye impungenge. Oya, ikigo cyayo cyo kimaze iminsi gikemangwa. Reka mvugane na afande. I don't want peace. I want problems always. Yes, afande. Hano kuri station, cya kigo ibibazo byacyo byabaye birebire. Tayari dore animatrice wabo ageze hano. Ikibazo cyabaye ikibazo noneho ngo hari n'abakobwa baturutse bari kwishora mu mwuga w'uburaya, kandi amaye amakuru ko hari indaya yabiminuje irimo iriba abana b'abanyeshuri ikabajyana mu bisaza. Icyo kibazo kirakomeye. Uyaceceka, amakuru ndayazi. Reka nze rwose tubikurikirane abo bo. Oya, ahubwo dore ukuntu byagenze: wowe duhurireyo, kuko udutegereje hano twatinda, kandi turashaka kubafatira bakiri mu cyuho, n'abo basore tubafatire hamwe. Satani. Nagana hehe? Ni hano munsi ya sitasiyo gatoya, muri ka gahanda nijoro bakunda gutegeramo Kanze abantu. magusange tukore operation. Sawa, naribi. Tubafate. Yes, afande. Chérie, wizere ko waguwe neza, kugira ngo icyo kunywa cyo wanyweye ntako utagize, sibyo? We dusangira wowe. Reka mbwire ntuze we, reka mbwire. Waguwe neza. Uzi mu minsi ishize naryaga ibyana bibi gusa, nanjye kuzarwara bwaki, ubu nacuramye umusatsi kubera kurya ibyana bibi. Ibaze noneho ntahingereye. Ariko ibi bisoko Amazi tukabiyora bakadamira. Fresh. Tuzabikure ejo. Bujumbura tuzajya, chérie. Nta kibazo. Wowe burya ikibazo nta kintu na kimwe uzambabaza. Agasugi. Ngenda muzima na rimwe. Keza, chérie. Sinari kuguha bibiri, si nkongeraho tip ya desi. Basa amatara. Si wumva rero, ndiwe ni wo wanjye. Ndashaka kukujyana i Bujumbura. Ni ukuri kw'Imana. Muri vacances ariko? Cyane rwose, tukaryoshya, tukarya isi, ewa ni ibintu byose. Ubundi ni wowe. Bujumbura ni heza, ni ukuri kw'Imana. Muri vacances tuzajyayo. Cyane, ni ukuri pe, kandi ni keza byarataje, wanshimishije. Ariko rero harabura akantu kamwe mvama. Mbese n'ubundi ko byose twabikoze, wumva twagiye man hariya. Hasi turagenda wa babiri fi. Tugenda nyine wa babiri man, twese se dukundana? N'amasaha yo kujya ku ishuri. N'amasaha ari kuri ari kurya. Tugende imyenda se mwahise izangaha? Oya. Oya, nta kibazo, muze tugende. Chérie, ni karibu. Murakoze. Uri kwigarika nk'inka bagiye kuba ijya rijya nk'umwanya man. Ejya hirya man. Ase nkaho wabaye. Ejya hirya man. Ese turi buryamire? Ejya mu ishuri. Ariko se chérie? Ejya hirya aho se, ntabwo ubona ahantu hari agasambi? Ejya aho ngaho. Njyamo hejuru. Ryama hejuru chéri. Ati waretse Imana. Oh my God. Mbese kuko mugira igitanda gito. Ryama hejuru ntari mugira uburiri butoya. Ase ubaye. Wowe wakijya hirya ariko. Jya hejuru ati. Usiweli. What? You will move out of this house. Mwese musuke muri aho abantu mwese muri mawe. Yebaba we, dore za ngegera zamaze abanyeshuri. Wababonye animatrice? Afande ni aba ngaba. Ni aba Ako se ngaba. namwe muri mu rugo. Abana banjye ni hano. Haburaga kamwe kugira ngo birangire. Kamwe se kiki? Reka nta n'isoni kiratuma. Ase afande waretse. Reba nk'iki ngiki ukuntu kingana cyo gahambirwa cyamaze abana b'igihugu. Ushaka kandi? Ushaka kandi? Oya ntabwo ari mwe nabwiraga. Wajyaho ugashaka muri Nyabarongo gusa. Reba iki ngiki cyo kiri kwipfunda nk'isekurume yo mu bere. Afande ubundi nk'aka ngaka. Oh my God. Imyaka 25 hano bayiriye byarangiye. Afande, reka nkora ka kabiri basi munjyanire ukuri. Gakore mu kibazo. Erega kiravuga.